bavandimwe mukunda uyu muyoboro ibanga ry'ukwemera mukaba muteze amatwi muri aka kanya iki kiganiro cyacu cyerekeranye n'umusasarodoti mu bihe byose tubashuje tubifuriza amahoro y'imana data ushobora byose yo yatwoherereje umwana wayo yezukirisitu akaba atuyobora akoresheje rohumutagatifu ni mugira amahoro asesuye aturuka ku mana mugire n'ingabire zose musenderezwamo muri kiliziya cyane cyane hakoreshejwe ingabire y'ubusasaruduti muri aka kanya turakomeza ikiganiro cyacu tuvuga uko papa abona umurimo wo gutagatifuza muri kiliziya papa benedito wa cumi na batandatu icyo avuga ku murimo wo gutagatifuza umurimo abasasirodoti abapadiri muri kiliziya bitangira amavandimwe papa benedigito wa cumi na batandatu yavuze cyane ku busasiruduti n'ubutumwa bw'abasasiruduti ibyinshi mu bitekerezo bye kuri iyi ngingo tubisanga mu kiganiro yatanze ku wa gatatu tariki ya gatanu gicurasi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi nyine ni kimwe muri bya biganiro papa atanga buri wa gatatu akaganiriza abahuriye i roma mu ngendo nta gatifu cyangwa se mu bukerarugendo avuga ku ngingo zinyuranye agamije gushimangira ukwemera gukomeza ukwizera no gushishikariza abantu bose urukundo twumve icyo papa benedigito wa cumi na batandatu avuga ko gutagatifuza abantu mu gihe twatangiye kuvuga ku murimo pade afite wo gutagatifuza dushobora kwibaza tuti ubutagatifu ni iki ni inde mutagatifu ese ni inde utagatifuza reka tuvuge ku myumvire y'ubutagatifu n'abatagatifu nanone nyine tumurikiwe n'inyigisho ya papa benedigito wa cumi na batandatu padiri atunganya ubutumwa bwe ahindura abantu abatagatifu ni uko twabivuga duhereye ku murimo mutagatifu wo gutanga amasakaramenyo kuko burya amasakaramenyo n'ibimenyetso bifatika padiri akoresha ahuza abantu n'imana ubwo muri rusange tuvuga ko padiri atagatifuza abantu nyamara ariko ijambo ubutagatifu ryerekeza ku mibereho ku mimerere nyirizina y’imana imana niyo nyir'ubutagatifu imana ni ntagatifu imana yonyine irangwa n'ukuri ubuntu urukundo ubwiza n'ubutungane bwose ibyo byose mu mana, biri ku rugero rwuzuye ruhanitse bityo imana ni rumuri rumurikira isi yose nta muntu n'umwe wakwibwira ko afite ubushobozi bwo guhindura abantu abatagatifu none ubwo kuvuga ko padiri atagatifuza byaba bisobanuye iki ngo utagatifuza umuntu ni iki papa benedigito wa cumi na batandatu abivuga neza asobanura ko gutagatifuza umuntu ari ukumuhuza n'imana padiri rero icyo yashobora gukora kandi yiteguye igihe kirekire ni ugufasha umuntu agahura n'imana akayimenya ubusanzwe muri kamere muntu habamo ubushake bwo kumenya imana kumenya imana yaremye byose no gusabana nayo gutagatifuza ni ugufasha umuntu gucubya iyo nyota y'imana inyota nyinshi umuntu agira y'imana n'ibibazo byinshi yibaza ku buzima bw'imana n'abantu kumutagatifuza umufasha guhura n'imana nyine ibyo ngibyo ni byo bishobora kugenda bigabanya yanyota umuntu akagira icyizere cyo gukomeza kubaho yizeye kuzabana n'imana kuko byuzuye cyakora hariho abantu badasobanukirwa n'ubwo bushake bw'imana padiri agomba kwihatira gutangaza igihe n'imburagihe ko imana iriho kandi ishaka kwiyegereza muntu ngo imuhaze ibyiza byayo bitagereranywa uko biri kose padiri akora ubwo butumwa agafasha abamumva gusubiza ijwi gusubiza ijwi ry'ubashakira kumumenya cyakora ariko habaho abantu bisinzirira mu by'isi ntibagire ikindi bumva birumvikana ko nubwo padiri yakora umurimo we n'umwete ungana iki hari abantu batigera bumva uwo muhamagaro w'ubutagatifu umuhamagaro wo kwegerana n'imana ni yo soko y'ubutagatifu bwose bityo rero ntawe ko padiri atagatifuza abantu kubw'imbaraga n'ubwenge bye bwite bibaye ku mbaraga ze n'ubwenge bwe noneho yahindura abantu bose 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 abantu bose bamuze abantu bose bahura nabo ariko ibyo tuzi neza ko bidashoboka abantu batari bake bakunze gutekereza ko icy'ingenzi mu buzima bwa padiri ari ukwamamaza inkuru nziza atangaza ijambo ryayo nyamara ibyo gutagatifuza atanga amasekerantwo bakumva atari byo by'ibanze papa benedito wa cumi na batandatu avuga ko umurimo wo kwamamaza inkuru nziza udatana n'uwo gutagatifurisha amasakaramenyo Padiri arigisha ariko akarundurira byose mu masakaramenyo duhere ndetse ku isakaramenyo rikomeye ariyo soko y'andi masakaramenyo ukarisitiya ni agatifu uko padiri yigisha ayobora abantu niko agenda bagenda bamwumva bakagira inyota yo guhimbaza koko ubuzima bw'imana ishobora byose kandi ibakunda byigaragarije by'umwihariko byuzuye mu mwana wayo yezukiri sito uko padiri yigisha ijambo ry'imana niko ashishikariza umuntu kwakira urumuri rwayo ukuri kwayo n'urukundo rwayo byose biyunguruye byuzuye nibyo bigeza ku cyifuzo cyo guhabwa ubuzima bw'imana binyuze mu bimenyetso kiri akoresha muri kiriziya ye agasabanya abayoke bose n'imana ye n'imana se umubano n'imana ugerwaho umuntu amaze kwakira ijambo ryayo ryamamazwa n'ababitorewe uwo mubano n'imana niwo uhindura umuntu akaba ikiremwa gishya atangira kugira inyota y'ubutagatifu n'ubwo atabura kugayagaya mu byaha biterwa na kamere yangiritse igakomereka bikomeye ubutagatifu si uguhinduka umumarayika nta muntu n'umwe ushobora guhinduka ikiremwa kitagira umubiri uyu mubiri nyine tuzi ucumuza ku buryo bwinshi kubera ibikomere wifitemo nta muntu n'umwe ushobora guhinduka icyo kiremwa buruhu umuntu azigishwa inkuru nziza azagira inyota y'imana azifuza kubana nayo ariko ntazigera ayibona adapfuye tubivuga neza mu muco wacu wa kinyarwanda iyo tuvuze ko kanaka yapfuye ko yitabye imana yitabye imana yagiye kuyirangamira byuzuye yagiye kuyireba imana iri hejuru cyane y'ibyo yaremye byose na muntu yaremye mu ishusho yayo ikamuhunda ubwenge ubwende n'ubwigenge ntashobora kwigereranya nayo imana niyo mutagatifu nya mutagatifu ukuri kwayo ubuntu bwayo n'ubwiza bwayo biraremereye cyane imimerere y'imana gutyo ni ikibatsi cy'ingufu zitangaje ntawayibona ngo akomeze abeho mu isezerano rya kera iyo myumvire yari yiganje twibuke igihe imana ibonekera musa mu gihuru kigurumana ariko kidakongoka musa yashatse kwegera maze imana iramubwira iti wikwegera hano ndetse kuramo inkweto zawe kuko ahantu uhagaze ari ubutaka butagatifu ifu ibyo tubisoma mu gitabo kiri mukamisiri umutwe wa gatatu ku murongo wa gatanu musa yipfutse mu maso kuko yatinyaga kureba imana adapfa. imana rero mu bayisilaheli ntishyikirwa urumuri rwayo ruraremereye cyane uwarwegera yahita yijugunyamo akaba arapfuye papa benedigito wa cumi na batandatu agereranya urwo izo mbaraga izo mbaraga imbaraga z'urwo rumuri n'amashanyarazi ubwayo amashanyarazi yifitemo nyine rukuruzi umuntu n'umwe adashobora gukumira ntawe upfa gukorakora gukoraho gukora ku mashanyarazi uko yiboneye. turumva ko icyo kigereranyo cya papa wa Benedito wa cumi na gatandatu aduhagereranya ingufu ziri mu mwana ubwayo azigereranya n'ingufu ziri mu mashanyarazi ntawupfa gukoraho uko yishakiye kuko yahita atokombera kumva imana kuri ubwo buryo kuri ubwo buryo biragoye cyane biragoye kuko nanone abo bakurambere bacu bemeraga ko nanone umuntu ubaho kwegera imana na gato nawe apfa bikarangira uwabaho ari kure y'imana atigera ashakisha ako gashashi atigera ashakisha kwegera nawe nanone nta buzima yegeramo aba ameze nk'aho yapfuye ubwo buryo bwombi busa naho buvuguruzanya umuntu atagerwaho n'agashashi na gato k'ingufu umana nta buzima yegeramo ariko kandi kuyegera umuntu akaba yahita apfa ko ntawuyibona mbona nkubone adapfuye ni imyumvire nyine yo mu isazano rya kera isa naho ivuguruzanya. uko yumva akegera gahoro gahoro niko agenda asobanukirwa n'ibimutunga bivubuka muri rwa rumuri nyamwinshi duhereye kuri iyo myumvire yombi isa n'inyuranya gato twakwibaza ukuntu umuntu ashobora guhura n'imana ntahorahozwe n'ingufu z'urumuri rwayo papa benito wa cumi na batandatu atugira inama yo kuzirikana icyo kiliziya itwigisha mu kwemera kwayo koko rero kiliziya yigisha ko imana ubwayo ariyo itangiza umubano wayo na muntu imana niyo yamuremye imana niyo yakomeje kumushakashaka n'igihe yari yigize igicibwa agaturumbuka muri edeni agatorongera imana ntiyamuretse burundu yatangiye umugambi wo kumucungura si muntu wabanje kubisaba nuko rero nuko rero ibintu byifashe imana iza idusanga maze twakwemera kubana nayo uwo mubano ukagenda uduhindura buhoro buhoro kugeza tubaye abantu bashya bambitswe ishusho yayo ariko se koko nta muntu ushobora gutagatifuza abandi ngo bagere ku butatifu koko imana twavuga ko ibashakaho duhereye ku buhangange bw'imana twavuze tuzirikana ko nta muntu usangiye imimerere nayo, twibaza kandi ingaruka zo kwegera imana n'izo kutayegera turemeza ko nta muntu n'umwe ushobora gushyikira ubutagatifu bw'imana nta n’uwashobora washobora gutagatifuza kubwe abantu cyakora impano ubwayo yitangira ingabire zayo ku buntu muri urwo rwego rero ingabire ikomeye imana yahaye isi ni ubusasaruduti bwayo yasangije bene muntu nibwo inyuzamo ibyangombwa bihambaye bihuza n'abayo ubusasaruduti busabanya imana n'abantu buhabwa abantu bifitemo intege nke nk'abandi bose abantu bose nyine nk'uko twabivuze cyangwa se twabivuze twifitemo kamere yandujwe n'icyaha yakomeretse wako umuntu wese umuntu wese ni umunyantege nke ariko imana ikamutora Yezu yezukiririto akamusangiza ku busasaruduti ndetse akamuha imbaraga zo kugira ngo uburenganzira bwo gutanga ibimenyetso bitagatifuza ibimenyetso bibuganizamo imbaraga nimana ibimenyetso kirisiti ubwe yitangiye cyakora abantu nyine bitoza kwitangira ubutumwa birinda kugira uwo bahutaza n'uwo baca intege abo basasarodoti nicyo bihatira basohoza ubutumwa nubwo biba bifitemo intege nkeya ku buryo bwinshi nubwo nabo ibyo ibireba abandi bose nabo bibareba ibibagora nabo bibagora ariko nibura bihatira kwirinda kugira uwo bahutaza n'uwo baca intege mbese bihatira kurangwa n’ineza aho banyuye ineza ye nyagasani niho banyuze hose ijambo ry'imana bamamaza ni iryabo si iryabo ijambo ry'imana bamamaza si iryabo si bo biyerekana mu bantu ngo bazi kuvuga neza ngo bazi ubwenge nyagasanimana niwe bagomba kwerekana bakamuhuza n'abantu bamuhuza n'abantu babatoza kuganira nayo bahereye ku ijambo ryayo iryo jambo ni ryo rituma urumuri rw'imana ruza rudusanga umuntu amurikirwa ku buryo burunduye agasabana n'imana iyo ahawe neza amasakaramento bavandimwe tubaye duhagarikiye ahangaha tuzakomeza ubutaha dushimangira nyine ibyo papa benedito bacumi n'abatandatu avuga ku murimo wo gutagatifuza wahawe abapadiri mwari kumwe na padiri sipiriye bizimana mu bane na yezu iteka ryose